Twongeye kubasuhuza mwebwe mukurikiye Mag TV Rwanda. Hano nk'uko mubibona twaje gusura studio irenze cyane. Turi Kabeza, tuhuriye n'umukobwa, sinzi ngo yitwa nde, gusa agiye kutwibwira. Njye amazina yanjye nitwa Kariza. Witwa nde? Nanjye nitwa Teta. Teta, umeze ute? Meze neza, nta kibazo. Mwese Teta, hano urahakorera cyangwa waje gufata ifoto bisanzwe nk'abandi? Hano ndi umukozi. Uri umukozi? Eh, ndahakorera. Mukora gute? Abantu bashobora kumva studio yanyu mbese yakumva bimeze gute? Nyine turafotora, dukora amavidewo n'ibindi byose mushaka twabakorera, nta kibazo. Urabikunda se cyangwa nyine ni ibintu byakujemo tubisanga hano? Eh, ndabikunda cyane, ndetse ndi proud yabyo. Okay. Nese Teta, utaha hehe? Mu rugo? Mu rugo ni i Kabuga. Hey, bivuze ngo uratega ukaza hano cyangwa? Eh, ndatega nkaza. Okay. Ah, Teta, ni iki kintu nyine ushobora gushishikariza buri muntu wese udukurikiye ashobora kumva ibintu ukora akumva arabikunze? Wamuca intege cyangwa yabikomeza? Nyine ikintu namushishikariza ni usubira kugira ngo nyine ni ibintu birenze, biryoheye amaso, kubikora, kubyumva, nyine ni ibintu biba ari byiza cyane kabisa. Nese Teta, ujya uhura ni izihe challenge ujya uhura nazo ukumva nyine birakugoye kuba wakomeza ukabikora? Challenge nyine uri kumva ni ibintu biba bigoye. Ndetse nabindi. Okay. Gatege. So, Teta, tubwire. Ugira umukunzi? Yego, umukunzi ndamufite. Umukunzi wawe akora iki? Muri aho. Neza. Gusa Ushaka guhagarara hagati yanyu? Ntacyo bitwaye. Ntacyo. Nsanze muganira, ariko ngize amatsiko yo kumenya ibintu muganira. Yego, uyu mu Ubu mbega bimeze nka kera mukiga muri warangije segonderi, nawe wararangije. Yego. Iyo kera wenda nka directeur yasangaga muhagaze wenda nko hafi y'ahantu bafungiraga inguni, agaturuka nk'hariya agasanga muri nk'abakobwa babiri, wenda yaje azi ko muri abahungu. Ni iki mwikanga, mwatekereza ku kigo kibona directeur? Twatekerezaga inkoni agiye kuturya cyangwa se kutwirukana akadutuma ababyeyi. Gusa direct twahitaga dushaka ahantu tujya kwitsa, nyine kwihisha, kugira nyine atatubona. None se nk'iyo wenda directeur yagutumizaga utazi ikintu agushakira, ukajya kumva ukumva barakubwiye ngo directeur aragushaka, wagiraga ubwoba bw'iki? Akenshi waba uzi ko ugiye gutaha cyangwa gukubitwa. Wakoze iki? Ntabwo uhita utekereza ikosa. Ikintu cya mbere ni ubwoba ugira. Ni ubwoba. Kuko tumenyereye ko ntabwo headmaster yaguhamagara Ariko ikintu cyane cyane iyo cyiza. ufite boyfriend. Eh, aho ngaho tayari uba ugiye gutaha. Washoje segonderi ugeze boyfriend bangahe? Ah, babiri bonyine. Umubare wari uwibagiwe? Oya, ntabwo nari nkwibagiwe, ahubwo nyine nuko uriya ukuntu byari bigenze. Uwa mbere muri senior one n'uwa kabiri muri senior six? Oya, senior four. Eh, watangiye gukundana ugeze rero? Eh. Wowe ariko watangiye wiga primaire? Eh, cyane. Uyu ni umbwije ukuri. Oya, njye ntabwo nkubeshye, oya. Sanzwe muganira. None se witwa nde? Nitwa Teta. Teta wese? Nitwa Kalisa. Kalisa. Hari icyo muganira musigara mwiganirira, ariko wowe wabeshye. Ntabwo Ntabwo nakubeshye. washoboye segonderi kumenya Oya, ni ukuri. Muri seri? Biri seri, ntabwo nakubeshye. Wowe rata, umuntu waguterese bwa mbere yaguterese wiga mu wa kangahe? Eh, urumva ikintu nahoze mba ngenda nihuta. Wowe? Nigaga P2 wenda aho ngaho. P2? Cyane. Uyu noneho ararenze. P2 primary? Cyane. Ubu se aba ex bawe bamaze kuba bande? Ni benshi. Ni benshi. Kuko ngiye hose mba ngomba guhura nabo. Ni ukuvuga ngo karitsiye yose ugiyemo, Ntabwo ku namubura. ishuri, muri vakansi, wagiye gusura ahantu runaka, ugomba kuvayo ubonye? Ni benshi cyane, harimo n'abo mba ntibuka. N'ubutibuka. Ninde muntu muri abo bose mwakundanye wagukoreye akantu ka danger ku buryo utajya mwibagirwa mu bandi? Eh, ni umutipe utegaga senior two. Senior two? Oya, ngo ngweshe senior two. Noneho kuriya kuntu babafata mwafunze inguni, bavuga ko umuntu ari bukubitwe inkoni 10 10. Avuga ati ntacyo noneho reka nzikubitwe ari 20, njye bandeke, ansibera n'imbabazi. Yemera gukubitwa? Eh. Uwo Umuntu si yari umuntu muracyari arenze. kumwe? Oya. Ni akahe kantu wamukoreye ka danger kugira ngo umushimire ibyo bintu yagukoreye, kugira ngo nawe ebana atazajya akwibagirwa? Icyo gihe Abeshya akantu wamukoreye mu gihe mwamaze mukundana, ku buryo azahora yibuka yuko yakwitangiye. Namuguriye amata muri kantine. Kugura amata ubwo ni ibintu birenze koko. Birarenze, kuko hari igihe umuntu agufasha wari upfuye hariya ku ishuri muba mumeze nabi, nta kuntu uva refe banagutoye. Mwese muracyari kumwe? Oya. Mwapfuye iki uwo muntu? Oya, nta nubwo ari ngombwa ngo umugire icyo mupfa, hari ukuntu uba uri mu bintu tubona undi umurenze. Sure, abyumvise? Yamwumvise. Ubu uwo muri kumwe uyu munsi? Uyu ubu ngubu. Ubu ntafite ubwoba ko nawe Araharira. Uri Ntawe uhari. single? Hari ukuntu ujya mu bintu kenshi ukabirambirwa, ukaba ubivuyemo. Abantu batureba badukurikiye, uyu mukobwa ari ku isoko. Uri ku isoko. Ndi ku isoko se Umuntu kubera? uzakumbaza uzavuge yuko uri free. Ndi Ameze free. neza. Arashyushye. Ubu ngubu si neza. Baragufasha bose? Njyewe? Cyangwa muri ba bandi babiri batubwiye harimo ugihari? Muri ba bandi babiri hari ugihari. Mumaranye imyaka ingahe? Sha, ni myinshi cyane, 6. Ni irihe banga ukoresha byananiye uyu nguyu? Uyu nguyu ahora atandukana n'abahungu. Uzi Ni irihe banga ukoresha? Uzi si impamvu nyine buriya nta cyizere yigirira cyangwa se bajya bagirana hagati yabo. Gusa nyine iyo umuntu nyine uwo muntu umwizeye nta kinanirana, byose birashoboka. Sure. Nataye, wowe ndumva mu rukundo wizirika. Oya, ntabwo ari ukwizirika. Okay, nsanze mwiganira rero, reka mbareke mukomeze muganire. Ubwo ngubwo wowe uri ku isoko, wowe wavuye ku isoko? Yewe, ntabwo ndi ku isoko. Niba wikuye ku isoko wambesha nta Oya, ntabwo ndi ku isoko. Nanjye ntabwo nyiri ku isoko mbivuye. Kandi inama yazivuze, ndagiye kureba muri ba bandi. Muri abantu. Muri ba bandi basigaye. umwanzuro. Agiye gusubirayo. Ariko se mbizi ko Ngo bivuze ngo ahubwo kugura akantu kubera ko umugiriye inama nziza. Agomba kugutama. Mbizi ukuri, ni akahe kantu umuhungu mwakundanye yagusabye ukanga mugatandukana? Ni akahe ko njya kumusura. Utambeshye, ubu nta muhungu Urabeshye urasura? cyane. Oya, ntawe, bose duhurira Ubu nta imihanda. muhungu urasura? None Ntabwo bishoboka. Umuntu wari ukora break up gutya ngo nta muhungu ajya asura? Ahubwo yarabasuye, ari kugira isoni zo kutubwira ibyo, ariko n'ubu ntacyo turi bugutware, ushatse watwibwirira, ahubwo ikatubwira ibanga ukoresha. Oya. Abantu barumirwa. Mbwiza ukuri, wowe muri ba bandi babiri bose barabasuye? Ya, nasuye. Asuyemo. Ubu nyine wawe ninakubwiye tumaranye imyaka 6. Ni iki kintu cya mbere cyakubayeho? Ni iki kintu cya mbere cyakubayeho muri kamera? Ni iki kintu cya mbere cyakubayeho ugiye gusura umuhungu kikakubaho utatekerezaga ko cyaba? Tubeshye. Icyo kintu se, uzi ikintu cyangoye ni ukumbwira nicare mutekere ibirisi. Hanyuma umaze guhisha? Turarya. Mumaze kurya? Oya, ntutubeshye, ntutubeshye. Tumaze kurya turaganira. Mwaganiriye muri salon se? Twaganiriye muri salon. Hanyuma? Tubisoje ndataha, nawe ajya mu bye. Byasoreje ibiganiro? Ibiganiro byasoreje aho yamperekereje nyine ngiye gufata Ntabwo bisi. mwahinduye ngo muve muri salon ngo mugende? Oya, twebwe wapi, uwo muca. None se uwo musore wasanze asasa cyangwa ntabwo ajya asasa? Arasasa, agira isuku. Kandi mutaragiye mu cyumba. Wabwiwe n'iki ko Ukuntu asasa? Nyine hari ukuntu winjira, oya fata, reka mbanze nkubwire, uba witonze nyine Message nkubwire. twayumvise. Wapi, banza wumve nyine, hari abasore bose uri kubyumva, ntabwo ariko bose baba bafite amarido. Cyangwa ukuntu winjira nyine ugasanga umuryango urakinguye, kumva ntabwo wagenda direct utari byo ku ruhande ngo urebe ibiri kuhabera. Ngenda ninjiye gutya, ndeba ku ruhande, mbona nyine hameze neza neza. Neza, n'imyenda yimanitse neza itajagaraye? Iyo myenda ntabwo nayibonye kubera nyine uri kumvira ahantu utamenya, ariko nyine nabonye ku buriri. Ariko waba warebye ku Masashe. buriri ntubone imyenda, mbabarira. We narise. Hari Ntabwo ari ukuntu imyenda yaba itandukanye n'ahantu uburiri buri. Mbese Mbwira, ni irihe banga wowe wakoresheje mu basore bose mwakundanye kugeza uyu munsi kuba nta musore urasura? Ni yo mpamvu mutandukanye? Ngira ngo niyo mpamvu. Wagiye usura abandi bana ko iyo usura bakaba bakiri kumwe. Buri umwe burya agira amahame ye mu rukundo. Niba navuze nti mu mahame mfite sinzasura umuhungu. Ubwo ni uko nishyizemo. Kubera iki?